Jesus is Lord. No. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Wikora wowe ukanga gutanga mituweli. Wacana mituweli. Aya nta cyana. Mituweli barayitanga, ubu ni nanga mituweli uzarya. Wowe urareba niturwara ubwo bizagenda ute ko? Kurwara se gupfa ntibyemewe? Jesus. Ni inzira pe, wowe rwose ubu urashaka ko nyine dupfa nyine. Ubu se Tugapfa. Ndabura kugura imirongo y'ibishyimbo ngo ngure na bya bindi bita nka karara kagenda kaje ubu ngubu. Ababyeyi Ngo nange b'iki gihe nabo mituweli. mbese ubu urabona kurwara. Ako se papa, wowe udatanga mituweli urabona ntiturwara? Ah, rwose nakubwire. Bireba ibintu cyane. Ako papa, leta ibashishikariza gutanga mituweli ko ntabwo ujya uyitanga. Ko yamubwire rwose. Niturwara tuzivuze. Namubwiye nanjye ntabwo ari kumva. Ese kurwara ntacyo bindebaho jewe. Jewe nararwaye kera twajyaga tuvuguta umubirizi. Ariko ni mubi. Tukanywa ibyo binini, ntabwo mbizi. Bya Ibyo ni kera. ibya Ni kera. ibya kera nyine. Umva mbabwize ukuri mw'abana banjye. Umva mwinesha n'umutwe, reka nigendere. Aho gutanga mituweli nzajya mbaguramo akarara kagendera mirongo y'ibishyimbo mwinesha Wa mbwa we. Shagenda. Nigire kwimwana n'iryo cupa mwinimwe. Ibyo ntabwo ari byiza. Ariko se Risuba, urabona papa ataratunaniye Sha koko? Yaratunaniye rwose, ubu nabura kigiye kunywa inzoga. Ndetse ntabwo wumvishe ko ariko avuze. Yampaye inkaruza ndekwe turashize. Ariko se wa mugabo ugiye he? Ako si uwambaza aho ngiye kwimwara. Kubaza se usigiye amafaranga ya mituweli? Ariko izo mituweli zanyu namwe mwihaye, njyewe sinzatanga mituweli. Kubera iki utayitanga? Ubu ngo uburwayi uba wakwivuza kuki? Ariko sinivuza mbaze nkazo mada. Ko twabanye imyaka yose tumaranye. Wigeze ubona narwaye? Narwaye ubu ntabwo wagenda agatanga umva barakumanyuye. Oya, nibamanya nzabyimenye. Sinzatanga mituweli. Ubu ukayitanga. Abagabo bo muri iyi minsi rero sinzi ibyo mwigize. Ako si ugenda atanga mituweli nkandi. Gutanga mituweli ni ubwende bw'umuntu, nabishatse nayitanga, nabishatse nta natanga. Uri kumva? Utayitanga hari igihe ibyo wazabyivugisha kwa muganga wabuze bari kuguca amafaranga menshi nawe wayabuze. Ubu ngo Ubu si 6000 nibyo wabuze? Nabura kujya kwinywera Kandi agacupa ugiye kunywa jewe. inzoga. Nabura kujya kwinywera agacupa n'abandi bagabo ngo natanga mituweli. Wanze Wa mbwa we. gutanga mituweli. Ngiye kwinywera agacupa ahubwo uri mu mandazi. Ariko abagabo bo muri iyi minsi nabo rero. Reka ye. Harimo abaturage bumva nabi. Noneho reba uriya muturage aheruka gutanga mituweli mu myaka 5 ishize. Urambwira yuko umunsi bari abana be bapfuye atari twebwe bizajya ku mutwe? Ubwo se uba wamugoye cyangwa wenda akagera no kurwana byagenda gute? Kandi se bakunda inzoga byabuze urugero. Urugomo bama bakora si twebwe bireba. Ugomba kubwira mudugudu akareba ukuntu abigenza. Umva, ahubwo reka Ibintu tugere ntabwo tubigeze batangire cyangwa arebe n'ukundi kuntu bazabigenza. Umuntu yirirwa ahura n'ibibazo tugenda. Ejo ukazana kuyobora ukagacikura. Ibintu bya abaturage. Ibyo ni byo mu by'abaturage bya mituweli. Turi kwibaza ibintu bya mituweli. Ejo bundi hari akagabo kashoboye kugira gutya gakubita umuntu ibuye, dore mutekano niwe yakanjyanye kakigize igufwa. Njyewe dore ikimbabaza, tugiye kuba ba nyuma mu mihigo kubera ingo z'inka zanze gusanga. Njyewe nashakaga kuza mu ba mbere. Ingabyi zidutesha umutwe. Mwese namwe nk'abayobozi nyine Karashyushye nabica mu kwaha mwana dore we muri uno. Ariya bagabo Babona barananiwe. basinze birirwa bandura. Dore karashyushye ejo bundi yagize gutya ayobera ku muntu mu mwaka washize. Abaramukubise amukuye amenyo, nta mituweli agira. Kariya kagabo. Nta mituweli agira. Mbwira kariya kagabo tukajya. Karashyushye yatanze mituweli. Mugenza rwose ibintu birakabije, birakabije rwose. Karashyushye turaturanye na cyabica mu kwaha yambwa. Barakuranye ndabizi, bariya bagabo bama barwana buriho kandi amafaranga. Urabona kariya akabwa. Umugore we wabibaza umugore we. Umugore we. Urabona kariya akabwa gasa nk'ikivurivundi ngo ni ngo gasa n'inzoka. Kariya akabwa kikarambabaza mani wagira ngo kari mu Ako se mu rugo muteka. gaca mu kwaha kari mu gikoma cyawe. Reka mbwira, ejo bundi ko nari namugutumye byagenze gute? Naragiye ariruka, burya ariruka. Njyewe reka nkubwire, twarirutse yageze ku mungoti wa mbere, njyewe nyiri ku muhanda. Reka nkwereke rero. None Ahubwo ubu tujye kugenda. None dore igisiga. Oya mutuze, tujye kugenda tumutunguye, sibyo? Oya mwibande kuri iriya mbwa ngo ni karashyushye, kuri iriya mbwa ngo ni karashyushye mwamwibandeho. Nubwo wamusanga ntabwo yasohoka hanze. Nose mwe muri abaturanyi. Ariko numvise agatekerezo. Yamufatisha gute? Bica mu kwaha yarimo arambwira ngo hari ahantu ngo yaba yarashyize mu 3000. Jesus is Lord. Ariko bica mu kwaha njyewe mbamo najya Buriya kumunyaga ahubwo ukuntu twari twabigenza. Agira amanyanga. Umuntu yamusanga mu kabari wowe, umuntu yamusanga mu kwaha akamukuramo yicaye. Akunda kunywera hehe? Bakunda kunywa harya hepfo kwa Harya Nuze. hirya kwa Nuze. Kwa Karasira, kwa Karasira hariya muhite mugenda muhite mubagogera niho baba bari rwose. Uri kumva karashyushye nabica mu kwaha. Mpaye uramenye ako kantu ni kabi. Kukubiza imbwa zirasiganwa ntabwo. Reka nkubwire. Abo ni ukubafata, sibyo? Ntabwo twababanye. Tugenda tugitinzamo tudasanga bahavuye. Ahubwo reka mbere. Yampaye inkaruza ndekwe turashize. Reka tujyanira. Ntari tujyanira. Uretse kuba No. Jesu! Ngiye kuzanakureka amaherezo buriya ngewe. Karashyo ngo uzatanga mituweli. Uriya niwe. Nguriya. Mpaye uramenye ako kantu ni kabi. Nitubafata na mituweli natanze no mu mudugudu araza. Utazi njyewe nanjye nawe natanze. None reka nkubwire, buriya niba utazi kwibuka baragufasha. Ahubwo njye nagiye mwana. Umiwe! Birasi byavuga. Reka nkubwire mutekano, ndakwizeye mu kwiruka. Dore birirutse biragucitse. Twajya aho. No, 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 no. Peace. I want problems always. Muni gutanga mituweli n'itegeko, ubundi umuntu usatanga mituweli Gutanga mituweli n'itegeko. Ntabwo muzayitanga. Reka reka, ntabwo nzayitanga. Urabizi n'ibindi. Nta muntu ufite umwanya wo kwiruka. Ngiye kuhageza ku murenge. Ntabwo nzatanga. Kubagezayo. Njyewe ejo karenge natanga mituweli pe, niba hajemo ibyo gufunga. Ntabwo nzatanga. Kino kigabo ndakijyana. Oya, mumufunge mwenyine. Tubanze kumvikana, uzayitanga ryari? Njyewe ejo kare ndahiganya, ndashakisha itoroshi. Sangahe? Saa 3 ugiye muze muture amafaranga pe, ko ngiye. Muteka akundi mudugudu Nuko leta yacu umuco wo kwihana. Nimba nanjye mugiye kunjyana, nanjye nzatanga ejo mu gitondo. Umiwe! Mutekano rero, karashi karashi. Agacupa ngiye kukareka, ubu ngubu ngiye kukareka. Abagabo. Oya, ntabwo. Ubundi ubwa mbere n'ubwa nyuma. Wabona kuri shaka bese nayitanga, ariko umuntu akabona n'icupa. Urabizi bamye badusereye, ejo nza kuyatora tuyabura. Uyu rwose. Nta miyaga. Ahubwo twebwe nimutubabarire, twebwe ejo muzaze muture amafaranga rwose. Reka abakinga. Eh, muraze rwose amafaranga murayatura. Oya oya oya, ikihora w'igihe. Nuko kwihanira byacitse ge. Nuko ubundi leta yacu. Ntabwo mwacitse. Imyaka dore ni uwa gatanu. Ah, tujye tugende. N'agacupa kararyoha. Mudugudu nyine inzoga yanjye ntabwo yahise ishiramo. Izi nzoga yanjye menyemo hara nikubisemo imeneka mwana. Ntabwo zimeneyemo hano kunaniranyije karabu nta nuze nya bya byuma bita ngo nginana. Shanjye harera hamwe nshaka kurashika ngwiza ukuguru. Reka tutange mituweli. Nkorera sabu, like, share na comment, maze undemere.